amasakwari bine tumaze kugeza hari Kigali bivuye mu gihugu cya Ireland. Usanzwe zifite izindi mfizi zatangaga intanga muri gahunda yo kongera umusaruro w'amata. Zino zije zije kuvugurura, tubyita kuvugurura, niho tubyita kuvugurura icyororo. Ikimasa kimwe cyonyine gishobora gutera kimwe cya gatatu cy'inka ziri mu Rwanda. Aborozi ikintu tubasaba no gukomeza kwitabira gahunda zo gukoresha intanga, kubera ko byagaragaye ko intanga zihutisha kuvugurura ubworozi muri rusange kurusha uko twakoresha ibimasa cy'imasa kimya inka zibana nacyo gusa.